Une onde numérique a pour objectif de répandre un bon message. Un message de paix dans toutes les nations. À partir de Patchis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Patchis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Twasuhuze tubaye ikaze inshuti bakunzi ba Patchis TV umwanya mwiza w'ikiganiro isaha y'ubuzima bw'imyororokere Nduwera Beatrice ndi kumwe n'umutumirwa uhoraho nanditse ati nzabona imaye ikaze docteur murakoze meze neza cyane yego nanditse ati nzabona imaye tugiye kubana mu kiganiro cyacu cyanone nkuko bisanzwe aho tugiye kurebera hamwe hamaze iminsi havugwa ubwiyongere bw'abatuye isi cyangwa se abaturage muri rusange tukabibona rimwe na rimwe nk'ikibazo urundi ruhande rukabibona nk'igisubizo cyane ko bamwe bagira bati abaturage cyangwa abatuye isi nibwo bukungu bw'abatuye isi hanyuma bakavuga bati n'ubukungu bw'abaturage niko nabivuga ariko se turibaza ni ikibazo cyangwa ni igisubizo ani se tagiye kubidufashamo cyane ko tubona ko isi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri n'ibiri abatuye isi basaga cyangwa se barenzeho gato miliyari umunani hanyuma tukabona ko mu gihugu cyacu abasaga ibihumbi magana atatu bavuka mu mwaka umwe dokiteri agiye kudufasha kubisesengura ndetse no kubyumva neza kugira ngo twumve niba koko ari ikibazo cyangwa se niba ari igisubizo nk'uko bamwe babigarukaho bati ni imbaraga z'igihugu abandi bati ni igihombo kubera ko igihugu kiba cyagize abantu benshi kubera ko ubuzima bukenewe kwitabwaho hanyuma agiye kubidufashamo dusangira ijambo kuri nimero dusanzwe dukoresha muri iki kiganiro ko dukoresha 078 kandi 91 5519 19 ubutumwa bugufi ndetse na WhatsApp tukabwakira tugasangira ijambo muri iki kiganiro andi twabaha umwanya mukabaza mugasuhuza abadukurikiye hanyuma tukimbika mu kiganiro murakoze cyane ndasuhuzaho abadukurikiye kandi mbifuriza n'ibihe byiza cyane cyane ko iki kiganiro kiba abantu bamaze gukora imirimo y'icyumweru cyose kikaba muri weekendi ndagira ngo abantu bakomeze bagire weekend nziza ariko kubasoza iki cyumweru kirangiye banitegura no kuzatangira icyumweru gikurikiye bakora imirimo neza kuko kugira ngo iyi si imirimo abantu bakora bashobora kwiteza imbere no guteza igihugu cyabo imbere yego bamwe bati u Rwanda rufite abaturage basaga miliyoni 13 docteur ni ikibazo ni igisubizo ngira ngo icyo kibazo ni cyiza cyane kuko ni ikibazo umuntu yasubiza ku mpande ebyiri aho kuko usanga ubwiyongere bw'abaturage cyane cyane mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere nko mu Rwanda usanga bishobora kuba ikibazo ariko bikaba ikibazo iyo abantu batabyiteguye cyangwa iyo hatagiyeho ingamba zihamye kugira ngo bashobore noneho kubyaza umusaruro abaturage bakomeza biyongera noneho kugira ngo aho kugira ngo babe umuzigo ku gihugu ahubwo bafashe igihugu bwo kwihutisha gahunda z'iterambere ku rundi ruhande ni igisubizo kandi navuga ko cyiza kuko ubundi burya abaturage nizo mbaraga za mbere z'igihugu nibwo bukungu bwa mbere bw'igihugu ndetse ugasanga buriya imibare igaragaza ko mu bikorwa byinshi umubare w'abaturage cyangwa umubare w'abikora ni wo utuma ko ibyo bikorwa bigira umusaruro mwinshi noneho igihugu kikaba cyatera imbere ku buryo bwihuse n'ikindi kandi usanga nko mu bihugu birimo abaturage batiyongera cyane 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 usanga habamo abafite imbaraga zo gukora bake noneho ugasanga biragira ikibazo cy'uko abakora baba bake ku badakora ibyo rero bigatuma noneho ikibazo cyo cyatinda mu iterambere ariko ibyo byose ubwiyongere bw'abaturage umubare mwinshi w'abaturage mu gihugu ushobora kuba ikibazo igihugu kititeguye neza cyangwa nta ngamba cyafashe cyo kubashyiraho ibyo bakora kandi kugira ngo biteze imbere ariko bikaba byaba noneho n'igisubizo cyiza iyo abaturage koko biteguwe kandi koko n'igihugu kigashyiraho
uburyo abaturage bagira imbaraga zo kugira ngo bakore biteze imbere batere imbere igihugu cyabo. Dr. ugiye kudufasha turebere hamwe ikijyanye n'umubare w'abavuka ndetse n'abapfa abimukira, kuko tubona ko rimwe na rimwe nabyo biza kuba intandaro yuko kwiyongera kw'abanyagihugu. Nibyo koko iyo bavuga ngo ubwiyongere bw'abaturage, abantu bakunda wenda kumva ko ari nko kwiyongera wenda abantu bakaba benshi gutya babyaye, cyane cyane ko burya kugira ngo abantu biyongere habaho igikorwa cy'uko abakuze bari mu gihe cy'uburumbuke koko babyara noneho akagira abana bavuka, noneho bavuka akagira abaturage biyongera ku bari basanzwe. Ariko bigendera hamwe nuko iyo abantu bavuka burya hari n'abasaza, hari abasaza nabo bakava mu mubiri ni bakava ku isi bakitaba Imana. None ugasanga rero iyo mibare y'ingenzi ko ari ibiri, abavuka n'abitaba Imana, ni ubundi abahanga bagendera bareba ukuntu umore w'igihugu w'abaturage batuye igihugu wiyongera cyangwa ugabanuka. Ariko hamwe na hamwe ugasanga hari abandi bashobora gutuma imibare y'igihugu ihinduka, muti nabashye ahangaha usanga umubare w'igihugu ushobora guhinduka bitewe n'abantu bagenda bahindura aho bari batuye bakajya ahandi, abimukira. Abimukira bashobora guturuka ku mpamvu nyinshi cyane, hari abimuka ku mpamvu zabo bwite z'akazi cyangwa se yumva agomba gutura ahandi akagenda ku bushake bwe, hakaba abimukira bagenda no batabishaka wenda bitewe n'intambara, bitewe se n'ibiza ku buryo umuntu avaho yaratuye akajya ahandi, cyangwa se hakaba haba n'impamvu za politiki zishobora gutuma abantu bahunga igihugu bakakivumba bakajya mu kindi babona umutekano wabo utameze neza. Aha rero tuvuga ko hari n'abandi bake bagenda bagaragara mu byiciro bitandukanye ko bashobora guhunga kubera impamvu z'umutekano. Impamvu z'umutekano twavuga ko umuntu wenda ashobora gukora nk'ikosa cyangwa se akabona ubuzima bwenda buri mu kaga, cyangwa akagira nk'undi muntu wenda abona umwirukaho none akamuhunga amundi ya mu kindi gihugu. Ahangaha nabwo ushobora gusanga hari nk'igihe abantu bategezweho serivisi nziza cyangwa bakagezweho serivisi nziza, nabwo iyo bagejejweho serivisi mbi cyane cyane nka serivisi z'ubuzima, serivisi z'imibereho myiza, serivisi z'imirire, iyo ari serivisi nziza gahunda nziza igihugu cyabageneye abaturage bariyongera cyane. None ukaba batuma koko abapfa bagabanuka none abaturage bakiyongera. Ari ugasanga nabwo hari igihe nko mu bihugu harimo serivisi zitanoze zaba iz'ubuzima, iz'ubuhinzi kugira ngo abantu babone ibyo barya bihagije, ibyo navuga si imibereho myiza y'abaturage, umutekano. Iyo serivisi zitari nziza none usanga abapfa bashobora kuba benshi, none ukaba wasanga ahubwo abaturage bo kubaragabanutse. Ariyo impamvu koko abahanga kugira ngo bamenye uko abaturage biyongera cyangwa bagabanuka mu gihugu cyangwa no mu karere runaka bagomba kugendera ku mibare y'abavuka buri mwaka, ubwo ni ukuva impinja zivuka ku bantu babyaye, hakayaba imibare y'abapfa, noneho n'imibare y'abantu bagenda bimuka bavaho bari bari ku mpamvu zitandukanye. Ariko ibi bikagaragara ko by'umwihariko buryo bwiyongere bw'abaturage akenshi bukurikira iyo nta zindi wenda mpamvu ziturutse ku bindi wenda bibazo byabaye, ubundi bwiyongere bw'abaturage buturuka ku bantu bavutse, kuko burya abantu bavuka nibo bari umubare mwinshi kuruta abapfa. Kubera ubu ngubu ko aho ikinyejana kigeze cya 21 usanga serivisi wenda zo gutuma abantu badapfa cyangwa gahunda zituma abantu badapfa zigenda zisumbura umunsi ku munsi, n'abantu uko bapfa bakaba bake cyane kurusha abavuka. None se Dr. ko muri iki gihe hari abo tujya tuganira nabo wenda abo mu myaka yo hambere bakakubwira bati kuri ubu ngubu abantu bapfa vuba, wenda bashaka kuvuga ko bapfa ku myaka mikeya. Ese ibyo ngibyo byo twabihuza dute n'ibyo n'izo mpfu zo mu myaka yashize ko warugize uti kuri ubu ngubu abitaba Imana baba ari bakeya bitewe n'uko serivisi zibagenerwa cyangwa zibafasha kubungabunga ubuzima zaba zararushijeho gutera imbere? Nibyo koko iyo usanze ikintu abantu wenda bavuga ku iki gihe nka hano mu Rwanda abantu bakunda kubivuga ngo abantu b'iki gihe ntibaramba cyane, usanga kubona abantu bafite imyaka yo hejuru, abasaza, abakecuru ugasanga ni bake cyane. Ariko ibituruka ku mpamvu nyinshi koko ari na za zindi zituma koko ubwiyongere bw'abaturage abantu bashobora kumenya impamvu zigutera. Mu bihugu bimwe na bimwe rero hari igihe haza nk'ibintu bitunguranye bikaba byahitana abaturage benshi
noneho bigatuma hazashira imyaka runaka abantu bo mu icyo kigero ari bakeya. Hariho umuntu yatanga urugero rundi u Rwanda, kuko urebye amateka igihugu cyacu cyanyuzemo cy'u Rwanda, hari igihe cyagiye kiba abantu bakabura ubuzima ari benshi cyane, nko muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda kane, kuko abantu barapfuye ari benshi cyane ku buryo n'abantu batari babyiteze. Noneho ugasanga icyo gihe abantu be mu myaka navuga ko y'ubukure cyangwa abantu bavutse mu iyo myaka n'abari bariho ku iyo myaka, hazashira igihe koko uko abantu bafite imyaka runaka bagenda ari bake, kuko igihugu cyagize cyatakaje abantu benshi kuri iriya myaka. Ibyo ariko bikurikirwa n'uko imyaka kenshi ikurikiye ahantu habaye ikibazo nk'icyo, haza noneho ikintu navuga ko ari cyo gusimbura nk'abantu babuze ubuzima. Noneho ugasaba imyaka ikurikiye abantu bariyongereye cyane, noneho ukazasanga ko mu ibyo bihugu hari igihe usanga nk'abantu bo mu myaka y'ubukure ari bake, noneho ugasanga abo mu myaka iyo hasi aribo benshi. Aya nacyo kigaragara mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, aho usanga ko nk'abantu usanga bari hejuru y'imyaka 40 kuzamura ni bake cyane, kuko abenshi babuze ubuzima mu gihumbi kimwe magana cyenda na kane. Ari ugasanga rero n'abaturage b'u Rwanda ni urubyiruko cyane, ni bo benshi cyane ku buryo ushobora gusanga ndetse nk'abantu b'urubyiruko bashobora kuba barengeje 70% by'abaturage b'u Rwanda, kubera ko abavutse mbere y'igihumbi kimwe magana cyenda na kane ni bo bafite umubare mwinshi ugereranyije n'umubare w'abaturage batuye u Rwanda kuri izo mpamvu zinyuranye. Hari n'ibindi bihugu naho usanga noneho haza ikindi kibazo nakwita ko ari icy'imyumvire. Ugasanga nk'abaturage bo bageze igihe bumva ko kubyara bitakiri intego. Ugasanga abantu bageze aho babyara umwana umwe cyangwa abana babiri bakarekeraho, cyangwa ndetse hakaba n'abandi bavuga ati nta no kubyara umwana n'umwe. Ibikunda kugaragaho mu bihugu byateye imbere, aho kubera ko kubaho biba bisaba ngo umuntu afata umwanya wo gukora kandi uhagije kugira ngo abone umushahara cyangwa ibiva mu mbaraga yatanze. Noneho bigatuma umuntu wo kubera guhangana n'ubuzima gutyo kugira ngo abeho akakorera amafaranga ashoboye kubaho, atabona umwanya yakoresha kugira ngo abe yarera umwana, bagafata icyemezo wenda cyo bamwe wenda bakavuga bati nta mwana tuzabyara, kumagavaka bafite icyo cyemezo akiri na muto kuko ntazagira umwana azabyara, cyangwa n'ababyeyi bakabyara abana bake kubera ko kurera umwana uko usanga bibavuna. Mu ibyo bihugu rero bimeze gutyo, usanga hagera igihe ugasanga ko abaturage abakuze cyane cyane babaye bake cyane, abakuze bakaba bake, noneho ugasanga ndetse n'abari mu kigero cyo gukora nabo babaye bake, ugasanga n'abavukana naho ugasanga nabo wenda bari kuba bake. Ugasanga hari igihe hano n'ibyo bihugu ko gusanga bifite ikibazo cyo kubona n'abakozi bakora imirimo, noneho bagatangira gusaba ahubwo ubufasha mu bindi bihugu, hari umva ngo bimukira bava mu bihugu wenda bya Afurika bajya i Burayi, burya niyo cyo bakiya kureba bagiye gushaka y'umurimo, kuko hari abakora imirimo wenda babaye bake. Dr. twabikomojeho dutangira ikiganiro, aho twabonaga ko mu Rwanda mu mwaka umwe abasaga 300,000 bavuka, tukabona ko bwiyongere kuri kabiri n'ibice 60%. Ese ibyo ngibyo hari ingaruka byabigira ku mibereho cyangwa se mu iterambere ry'abaturarwanda? Twabonye niba ari benshi se kubera iki batakora kugira ngo babeho neza, niba biri hose bihugute? Ngira ngo tuvuze ku ngaruka zishobora kugaragara ku biturutse ku bwiyongere bw'abaturage, ingaruka kuko iyo tuzivuga mu bice bibiri. Navuga ko icya mbere ni ingaruka nziza. Ingaruka nziza zigaragara mu gihugu abaturage biyongeramo iyo koko umubare w'abaturage bafite imbaraga zo gukora usumba cyane umubare udafite imbaraga zo gukora. Ahangaha ndagira ngo mvuge ko buriya mu mibare igenda itangwa n'abashakashatsi, bagaragaza burya ko abantu beho mu kigero cy'abana, abana n'uvuga nk'abantu bo munsi y'imyaka 18 akenshi baba bemewe wenda no gukora imirimo runaka, usanga abo bana babashyira mu cyiciro cy'abantu badakora mbega batakora imirimo ibyara umusaruro ku gihugu. Noneho uretse abana, hari n'abantu bageze mu zabukuru, abantu basheshe akanguhe nabo tuvuge guhera nko ku myaka 35 kujyana hejuru, nabo biba bigaragara ko imbaraga zabo zitaba zigituma bagira icyo bakora kugira ngo bagire icyo binjiza kibateze imbere, kigateza imbere n'imiryango yabo, kuko baba batakiri mu kigero cyo gukora nta mbaraga zihagije bafite. Noneho rero byagiye bigaragara ko iyo abaturage biyongera mu gihugu runaka, ariko abiyongera bakaba cyangwa ukasaba umubare w'abaturage benshi uri muri
wa mu bya byiciro by'abantu bafite imbaraga bakora tujyaho kuva ku myaka we na 18 kuzamuka cyangwa ku 35 ibyo ibihugu bifite abaturage bari mu icyo kigero cyane none ugasanga bifite nk'abaturage bari mu hagati y'imyaka wenda tuvuge nka 15 na 40 icyo gihusanga iyo abaturage benshi bari mu ibyo byiciro koko barakora cyane bafite imbaraga zo gukora kandi bafite navuga ko imbaraga z'ubwoko bubiri hari imbaraga z'umubiri z'amaboko zituma kubakora bakaba bateza igihugu cyabo imbere ariko bakagira n'imbaraga zo mu bitekerezo ashaka kuvuga z'ubwenge gukora abantu bo mwiriya myaka bari abantu koko bashobora bajya mu ishuri bakiga bakabona ubumenyi butandukanye ubumenyi ngiro ku buryo bashobora gukora n'ubuvumbuzi muri gahunda zitandukanye aho bigaragara ko iyo abaturage b'igihugu biyongereye abafite imbaraga zo gukora aribo benshi kurusha abatafite imbaraga zo gukora koko icyo yaba ari igisubizo kuko abandi benshi bakora batunga abandi bake badakora noneho ibyo bakoze byinshi bisangiwe nabo n'abandi bake badakora bigatuma hagira byinshi bisigara noneho byasigara bigatuma bishobora kubikwa bagategereje bagateganyiriza ejo hazaza ari nacyo tuvuga ko ari ryo terambere buri iterambere ry'igihugu nuko abantu baba bagira ibyo bakora noneho bakibeshaho bikabatunga ariko bakajya n'ibyo basigaza kugira ngo bazigame ejo hazaza kugira ngo ibyo bituma igihugu gitera imbere cyo bitaguhonika ikindi cyo kabiri rero noneho abaturage buriya bashobora kwiyongera koko ugasanga ubwiyongere bwabo bubaye ikibazo buba ikibazo bigenze gute iyo nk'abaturage cyane cyane bari abavuka bavuka ari benshi cyane ariko bakavuka badashobora kwitabwaho n'abari kubabyara ndagira ngo icyo kintu abantu bacyumve neza iyo abavuka ubwo ni impinja niba abana twavuga bakiri bato bari mu kigero cy'abadakora bakabyarwa n'abadashoboye none bakabyarwa ababyara mu mubare cyangwa no mu mbaraga cyangwa mu bushobozi bw'imitekereze ntibashoboye kuba bakora kugira ngo babone ibatunga abone n'ibitunga abandi bari kubyara icyo gihe ko ubwiyongere bw'abaturage usanga bufite buteza ikibazo cyo kubona ibitunga abantu noneho ugasanga ko igihugu kiradindira gitera imbere ku buryo bwihuse ari nayo mpamvu koko mu kugira ngo ibi bintu uko abantu babere mu buryo navuga ko abatuye isi bagomba kuba igisubizo kuba ikibazo abantu bagomba gutekereza ukuntu abantu b'ibyiciro bitandukanye kuva abana bakiri bato abantu bakuze ndetse n'abari mu byiciro byo gufata ibyemezo ndashaka kuvuga nk'abayobozi bagashyiraho ingamba zihamye ariko ingamba zitagarukira ku bayobozi gusa cyangwa ku buyobozi ahubwo zigera ku baturage aho umuturage wese yumva ko kugira ngo isi ikomeze imere neza akomeze yiteze imbere agomba kureba imbaraga ze n'ibyo akora none akareba ko yatunga umuryango we n'abana ari guteganya cyangwa ari kubyara kugira ngo uko kira kibazo kitazaba ariko abantu bakakunda kuvuga ko nk'abahanga bavuga ko ubundi abaturage uko abantu bavuka si ikibazo ahubwo icy'ingenzi nuko mu kuvuka haba iryo genamigambi igenamigambi ndashaka kuva ko abantu bakunda kuvuga ngo abantu baboneze urubyaro ngo babyara bo bashoboye kurera mu muryango burya mu iterambere kugira ngo abavuka batabe ikibazo birenga umuryango ahubwo bikaba ku rwego rw'igihugu hakaba ingamba zihamye zo guteganya ati wenda uyu mwaka turi abaturage runaka nko mu Rwanda turatanga urugero abaturage bo mu Rwanda bageze kuri 13 million ariko bakavuga ati mu myaka wenda nk'icumi iri imbere bazabikubye kabiri ibiro bakavuga ati niba abaturage bazabikubye kabiri mu myaka yo 2030 na kangahe ibigaragara ko abantu bashobora kugenda ku iyo mibare no bakavuga ati mu myaka 10 uriya mubare w'abaturage uzaba uri mu Rwanda kugira ngo uzaba ushobore kubona ufite ibibatunga n'ibabeshaho bakeneye ibiribwa bingana gutya ibikorwa remezo bingana gutya serivisi zinyuranye zingana gutya none igihugu kikagenda kibitegura hakiri kare ku buryo ya myaka izagera biriya bikorwa remezo bya bindi bizabafasha byaramaze kuboneka ibyo rero bigenze gutyo ni usanga ko abaturage uko biyongera baza basanga ibyabateguriwe none basanga ibyabateguriwe aho kugira ngo babe ikibazo ahubwo bakoresha byo n'ibyabateguriwe bakabibyazamo umusaruro bikikuba kabiri cyangwa gatatu none iterambere ry'igihugu rikihuta tubibutse ko abantu muri guhamagara kuri iyo nimero dukoresha uburyo bw'ubutumwa bugufi ndetse na WhatsApp kugira ngo tubashe gusangira ijambo
muri iki kiganiro turi kurebera hamwe ubwiyongere bw'abatuye isi niba byaba ari ikibazo cyangwa se ari igisubizo ku isi muri rusange cyangwa se igihugu tureba kumwihariko uw'igihugu Dr. turibaza twamaze kureba niba byabagira ingaruka ku baturage hanyuma udufashe harabagira bati iyo abaturage babaye benshi ubucucike bw'abatuye igihugu imiturire iragorana imibereho ikagorana bitewe nuko niba mwabaye benshi murakeneraho gutura nimutura ubutaka buzarumba muburaho guhinga imibereho idindire ese byaba ari byo koko buriya koko abantu bajye bakunda gutanga ingero cyane cyane iyo abantu bavuze ati batanga ingero zifatika bakavuga ati koko uko abaturage bagenda biyongera bigaragara ko ubucucike bugenda nabwo buba bwinshi uko abantu batuye ahangaha nko mu Rwanda abantu bakunda kwivuga cyane uko biragaragara kuko urebye mu Rwanda atari no mu mijyi ahubwo ahantu hose usanga uko mu myaka wenda nka 30 byari bimeze ugasanga amazu yari yubatse ahantu nuko abantu batuye ugasanga ngo uko hari ubucucike bw'imiturire ubucucike bw'amazu ndetse ugasanga ahubwo biragenda bigaragara ko ubutaka bwinshi bw'u Rwanda bwubatse hamazu kurusha uko aboneka ubutaka bwo guhinga ikindi nacyo abantu bavuga nuko buriya uko abaturage bagenda biyongera bagenda batura kuko begeranye noneho kandi buryo ni abantu bagenda biyongera kuko umubare uba mwinshi leta zigenda zishyiraho gahunda zo kutuza abantu ku midugudu kugira ngo abantu bature begeranye kuko hagira ikintu cyo gusigaza ubutaka bashobora gukoresha ibindi nko guhinga ndetse n'indi mirimo noneho bigatuma ko abantu begerana bwa bujurike bugatuma abantu begerana iyo abantu begeranye rero nk'abantu bamenyereye ibijyanye n'ubuzima bavuga ko hari indwara zimwe zigenda zivuka cyangwa ndetse n'indwara z'ibyorozo zikagenda zigera ku bantu zihererekanwa ku buryo bworoshye ndetse ngira ngo n'abantu mwaga mubibona mu cyorezo cya COVID gitambutse cyangwa na mu byorezo bya Ebola abantu bakunda kuvuga ati imwe mu ngamba abantu bagomba gufata nuko abantu bagomba kutegerana kutegerana abantu bagahana intera kugira ngo ikwirakwizwe ry'indwara kuko ndirikomeze kuba ku buryo bworoshye burya rero koko n'ahantu abantu batuye begeranye ingo zegeranye cyane n'abantu ari benshi ku buso butoya koko n'ikwirakwizwa ry'indwara riroroha koko ugasanga gishobora kuba kibaye ikibazo akenshi ndetse ugasanga bishobora no guterwa nuko iyo abantu begeranye ahantu ari benshi cyangwa batuye begeranye cyane usanga n'ikibazo cy'isuku wenda kiba gike ku buryo bisaba ibikorwa remezo by'isuku n'isukura bihagije iyo bitabaye ibikorwa bihagije by'isuku n'isukura usaba ko n'isuku iba nkeya hakabazaho ko cya kintu cyo kuvuga wenda cyo kubona indwara zakwiyongera cyane cyane nk'indwara ziterwa zituba n'umwanda reka mvuge no kandi kantu gatoya ariko gakomeye buryo uko abantu bagenda biyongera kwiyongera burya kw'abantu nuko imiryango igenda ibyara indi tuvuge niba hari umugore n'umugabo n'abana noneho abana iyo bakuze no bashinga ingo za ngoko nazo zikagiraho zitura umuryango ukaguka ugasanga wari umuryango umwe ariko ushamikiye hindi itatu n'itanu iturutse kuri wa wundi w'ababyeyi noneho ugasanga ko uko umusaza n'umukecuru bari bamaze kubona abana ndetse n'abuzukuru n'abuzukuruza hari imiryango myinshi ishamikiye kuri wa muryango umwe byumvikane ko ubutaka bakoreshaga bwakoreshwa n'umuryango umwe mu myaka nka 30 ishize busigaye no bukoreshwa n'imiryango myinshi koko kubyaza umusaruro bigasaba izindi mbaraga nyinshi gukoresha ifumbire no gukoresha ikoranabuhanga kugira ngo ubuso butube byabo bwabyara ibibatunga bihagije noneho ugasanga koko usanga uko abantu bagenda biyongera navuga ubutaka bukoreshwa ku muntu umuntu yagombye kugira bugenda wabutoye kuba butoya rero ubundi ni ikibazo ariko ni igisubizo uko bushobora kuba ikibazo iyo bwa butaka buto hatabaye ingamba zo kubyaza umusaruro uko bungana ariko kikaba n'igisubizo iyo abantu nk'igihugu kiye gifa gishyiraho ingamba ugasanga noneho nk'abantu bwa butaka buto babukoresheje neza bagakoresha wenda nk'inyongera musaruro cyangwa bagahinga n'imbuto z'indobanuro ko zizera zigatanga umusaruro mwinshi ari byo wenda twumva kwigiye usanga abantu bagenda batubura n'imbuto kugira ngo bagire imbuto zishobora kwera kugiye vuba kandi zikera neza ndetse hakagenda wenda haboneka n'uburyo bufasha abantu kuba bahinga inshuro nyinshi mu mwaka nko kuhira n'ibindi noneho ugasanga ko bwa butaka butubwa kuba bugiye kuba ikibazo
ahubwo baye igisubizo k'abantu bakoresheje neza bakabyaza umusaruro ibyo ari kuvamo bikaba byatunga abantu 10 hakabavamo n'ishobora gutunga abantu 100 cyangwa 1000 nkuko wabikomojeho ntekereza byose biteye bihera mu gutegurwa nkuko wavuze uti hari igihe igihugu cyongera abaturage ariko leta yarabiteguye ntekereza nabyo bisaba gutegurwa kuko tugende wenda kubyanye n'ubutaka muri iki gihe ubutaka bw'umubyeyi umubyeyi yabukuraga cyangwa buguha ari uko yabishatse yego docteur turebe mu ruhande rujyanye n'uburezi ese uko kwiyongera kw'abatuye igihugu cyangwa isi hari imbogamizi byaba bitera ku kijyanye n'uburezi buriya ubwiyongera bw'abaturage navuga ko abantu bagomba gupanga neza ibijyanye cyane cyane n'uburezi ndetse n'uburere bw'abana bangaha y'abantu bavuze uburezi n'uburere bw'abana reka tuve mu ishuri ahubwo turebe muri rusange uko abantu bagenda biyongera rero umwana akavuka cyane cyane wo kwiyongera biba biturutse ko abantu babyaye abandi babana bavutse baba bagomba kwitabwaho bagakurikiranwa kandi bagashyirirwaho n'ibituma kubakomeza kugira ubuzima bwiza no bagakura bakazagira imbaraga zo gukora ariko noneho bakabona n'ibibatunga bihagije niho rero usanga rero cyane cyane y'abana bakivuka bakenera uburere buhagije uburere ndashaka kuvuga kuba bakurikiranwa n'ababyeyi umwana agahabwa akaganizwa n'umubyeyi kugira ngo amuhe indangagaciro azagenderaho ku buryo navuga ati umwana wanjye ndamureze muhaye uko azitwara kugira ngo azashobore kugenda akura kumbagire ku myaka runaka ariko afite uburere yitwara neza kugira ngo uko ngo najya no mu ishuri azabone uburezi unafate n'ubumenye ku bushinge no ku burere aha ngaha rero mu rwego rw'uburere n'uburezi abana bagenda bategurwa ku byiciro bitandukanye niho rero tuvuga tuti burya hari abana babategurwa nko kujya mu mashuri bakanza bategurwa na mu ngo cyangwa mu marerero ari hari abantu batuye kugira ngo bategurwe kujya mu mashuri izo gahunda rero zigomba kubaho kugira ngo babana batazabura koko ubategura ubitaho bagapfubusa no bakaza umuzigo ku gihugu noneho abana iyo bagenda bisumbura hejuru batangiye gutekereza bagera no mu mashuri none nta yatuzi harimo abarimu bigisha abana none abana bakirirwayo bakiga ubumenyi bunyuranye noneho bakagenda nyine bazamuka uko bamenya ubwenge bakazagira n'impamyabushobozi ndetse bakaziga n'ubumenyi bwo gukora ibintu runaka cyangwa gukora ubushakashatsi no gukora imirimo dusanzwe tuziri mu buzima bwa buri munsi ibi rero kugira ngo bigerweho hasaba ibikorwa remezo bihagije kandi bijyanye n'icyiciro cya buri kigero cy'abana niyo mpamvu usanga ubwiyongere bw'abaturage bugomba kureba ko abana bari kubona serivisi z'uburezi zihagije kandi zijyanye n'icyiciro bagezemo ahangaha ndashaka kuvuga ko haba kenewe nk'amashuri y'incuke ahagije hakaba amashuri y'amashuri abanza ya primaire hakaba amashuri yisumbuye hakaba amashuri ya za kaminuza ndetse hakaba n'amashuri y'imyuga ndashaka kuvuga ko kugira ngo uko abana bavuka batazaba ikibazo ku gihugu kuko hagomba gutegurwa ari amashuri y'ibyiciro bitandukanye kugira ngo umwana atajya mu cyiciro runaka hakaba mu icyuho nta gahunda abonye imukurikirana ku buryo ko bwa burezi buzagenda umwana wuko bakazamuha uburezi n'uburere kuzageza kuri ya myaka nawe abaye mukuru ashobora noneho kuba yatanga bwa burezi n'uburere no ku bandi bamukurikira Docteur turabaza tuti umubare mwinshi wo kwiyongera kw'abaturage tubihuze dute n'ibikorwa remezo cyane ko wari umaze kubikomozaho turi kureba ikijyanye n'uburere bw'uburezi bw'abanyeshuri no kwiyongera kw'abaturage noneho duhuze gute uwo mubare w'ubwiyongere n'ibikorwa remezo ubwiyongere bw'abaturage buriya ni ikintu gisaba ibikorwa remezo byo mu nzego zitandukanye kandi bihagije ibikorwa remezo buriya iyo tuvuze ibikorwa remezo tujye twumva ibikorwa abantu bakoresha kugira ngo ubuzima bwabo burusheho kubaho neza iyo tuvuze ubukorwa remezo rero tuba dushaka kuvuga birane tuva mu kanya amashuri amavuriro amasoko abantu bahahiraho ahantu mbega abantu bashobora kubona za serivisi bashobora kubona bashobora gukora imirimo inyuranye ariko bafite aho bayikorera iyo tuvuze rero na serivisi n'ibikorwa remezo bya serivisi
hazamo nk'ibikorwa byo kwa muganga bikorwa byo kwa muganga amavuriro ibikoresho hakazamo ndetse noneho n'ibikorwa bishobora gutuma abantu bagira kuri za serivisi zinyuranye andashaka kuvanga nk'ibikorwa remezo by'imihanda ubwikorezi no gutwara abantu kugira ngo umuntu uko nafasha nashobora kuva hano agere yahagiye nta nkomyi agize imihanda ikoze neza hari imodoka zo kubatwara ibintu nk'ibyo bikaba byarateganyijwe mbere kugira ngo uko abantu nibagira igihe bazashaka serivisi runaka bazasange aho ziri no kuhagera byorohejwe mu bikorwa remezo abantu bashyiramo wenda nibindi akenshi abantu basigaye babonera no mu ikoranabuhanga cyane cyane nk'ibikorwa remezo bituma imirimo yihuta hari ku rwemezo byo bituma imirimo yihuta cyane cyane ugasanga aho umuntu ari ashobora kubona serivisi atahavuye cyangwa se akabona serivisi ku buryo bwihuse cyangwa se akaba yabona serivisi atageze nahitangirwa ahangaye ibikorwa remezo hazamo n'ibikorwa by'ikoranabuhanga hakazamo nk'ibikorwa by'itumanaho hakazaho ibikorwa byo gutuma abantu bashobora wenda kugira ingendo zibavana mu gihugu barimo zikajya ahandi andashaka kubona kuvanga ingendo wenda z'indege ariko ibyo byose bikagenda bigaragara ko aho babishingiye ari ukugira ngo umuntu wa muturage agire ubuzima bwiza ariko bwa buzima bwiza bwe kugira ngo budahungabana bunoroherezwe uko akora imirimo itandukanye adatakaje imbaraga nyinshi kandi atavunitse kandi noneho adahuye n'ibizazane byamwangiriza ubuzima wenda bikaba byamutera nk'impanuka ibyo byose bikagenda byitabwaho ahangaha ariko ku bikorwa remezo tunongeraho ibikorwa remezo by'umwihariko ibikorwa remezo by'umwihariko ni nk'ibikorwa remezo bishobora gushyirirwaho abantu mu cyiciro runaka ndashaka kuvuga nk'ibikorwa remezo wenda by'abana bakiri bato mujya mubona ko nk'abana bakiri bato bashyirirwaho ibintu by'imikino ibintu by'imyidagaduro kugira ngo uko bakure bafite ayo marangamutima y'ibyishimo noneho baziteza imbere mu minsi iri imbere ariko hari n'ibikorwa remezo byo korohereza nk'abantu bafite wenda imbaraga nke tuvuge nk'abafite ubumuga abarwayi se abo bantu koko bakaba bashyirwaho ibikorwa remezo bituma nabo bashobora kubona serivisi nk'abandi ariko boroherejwe uko bashobora kuzigeraho kinavuga cyane cyane nko mu itumanaho cyane cyane usanga abantu bakenera nka serivisi z'itumanaho ariko zo kubona amakuru nyayo ku bintu bitandukanye hari amakuru nyayo ku buzima se amakuru nyayo ku buhinzi amakuru nyayo ku mutekano amakuru nyayo ku ngingo zitandukanye mujya mubona ko nk'iyo abantu bagiye nko mu itangazamakuru aba bashaka kumenya ate se imvura igwa uyu munsi wenda irabingana iki ese mw'iminsi hari imvura kugira ngo n'abantu wenda bitegure bahinge neza ariko bakajyana n'amakuru navuga yo kubaburira kugira ngo niba hari nk'ikintu wenda gishobora kuba kigiye kuba abantu bakitegure hagiye kuba ibihe runaka by'izuba abantu babyitegure imvura isigiye kugwa abantu babyitegure ku buryo abantu mbega ibintu bitaza bibatunguye ahubwo baba bafite amakuru ku bintu byose iyo bigeze noneho ko ku rwego rw'ubuzima habaho no kuba gusobanurira abantu kugira ngo bamenye n'ukuntu bakurikirana ubuzima bwabo ayo makuru akaba bayabona ku buryo bwose bakagerwaho ibikorwa remezo cyane n'ikoranabuhanga ribagezaho nk'amakuru yo kwirinda indwara aho babonera serivisi uko bakwirinda se kuba bahura n'ibibatera indwara runaka ibyo byose bakabibona kugiye kugira ngo bashobore kuba barengera ubuzima bwabo bifashishije bya bikorwa remezo byashyizweho n'igihugu Dr. tukabaza tuti ese urabona niba abaturage biyongereye ntekereza ko bose rimwe na rimwe iryo shuri ntiriboneka cyane ko twabonye ko hari n'ababyara badabashije gukora za nshingano z'umubyeyi ku mwana kandi tujya tunabibona ese ntibyaba intandaro ry'ibangamirwa ry'umutekano kubera ko muri babandi rimwe na rimwe ntekereza ko ushobora kubonamo babandi biyahura muri ibiyobyabwenge kubera ko badafite icyo gukora wa murima wo guhinga ntuhari rya shuri ntaririho ese ntihaboneka mu babandi baba bajura cyangwa se abagizi ba nabi mu buryo butandukanye bikaba intandaro y'uko byabangamira umutekano ese ku ruhande rujyanye n'umutekano ku bwiyongere bw'abaturage byo byaba bimeze bite nibyo koko buriya ubwiyongere bw'abaturage bugira navuga n'ingaruka nziza cyangwa mbi ku mutekano n'umudendezo
w'abaturage muri rusange. Aha ngaha usanga nk'abantu bagenda biyongera aho batuye, iyo hatagize ingamba zikorwa kugira ngo bashobore koko kuhabyaza umusaruro, usanga ibibatunga bishobora kuba bike, none ugasanga abantu bari gupfa bike bafite, cyangwa se ugasanga nk'abantu wenda kugira ngo nibatunga barakora wenda ibikorwa bitari byiza, nk'ibikorwa by'ubujura, kujya gutera abandi, none ugasanga uko wavutse bya bi navuga nk'ibikorwa byangiza ubuzima bw'abantu bita ndetse n'ubuzima bw'abantu, kuba hari amabandi, kuba nta mutekano uhari, kumuntu atambuka akamushikuza icyo afite, kuba se umuntu wenda yaraye washonje akaba yaraye ubusa, bigatuma wenda mu munsi ukurikira ashobora gufata icyemezo cyo kuba yajya kwiba wenda ibintu nk'ibyo. Bigaragara ko uko abantu bagenda biyongera koko haba hagomba kurebwa izo ngaruka zishobora kuba zatura ku bwiyongere butateganyijwe, none abantu bakareba ukuntu abantu uko babona ibyo bakeneye kugira ngo batajya mu izo ngeso mbi. Ikindi navuga ni uko hari ukuntu ubwiyongere bw'abaturage bushobora gukurura noneho ibikorwa navuga ko ari nk'ibyo kutikurikirana cyangwa kutiyitaho, aho ashobora gusanga ko kugira ngo umuntu abone ibimutunga hashobora abantu bashobora kwiga n'ingeso mbi. Ingeso mbi ariko navuga ko ziba ziturutse nko kwifuza kubaho neza, noneho ugasanga nk'umuntu wenda kugira ngo abone amafaranga runaka bitumye akora igikorwa runaka nk'uko tujya tuvuga by'ubujura cyangwa se yishyuye nko mu ngeso mbi, none bikaba byatuma koko no mu gihugu haba abantu wenda badafite imico myiza, kandi uko abantu bagenda baba benshi badafite imico myiza bigenda byangiza uretse n'isura koko y'abantu batuye aho hantu, hari bagenda bangiza n'isura y'igihugu. Ndagira ngo navuge ko hari igihe ugasanga hari nk'ibihugu biba bizwi nko ku isi bavuga ati kiriya gihugu kirimo umutekano muke, cyangwa ukumva bavuga ati kiriya gihugu ati nta bajura ati nta besikoro, ugasanga ko abantu bagize aho bavuga ko wenda ko bameteye gutya na gutya, kubera ko usanga kenshi mu baturage biyongera mu ibyo bihugu habonekamo abaza koko wenda batateganyirijwe cyangwa batateguwe neza cyangwa badafite ibikorwa remezo wenda byo gutuma wenda bakurikiranwa ku buryo bagira icyo bigezaho, noneho ugasanga koko byatumye igihugu kigira isura itari nziza uruhando rw'amahanga. Abantu muri guhamagara kuri nimero ntabwo tuza kubashyira Dr. Ibibazo rero bari kubaza bijyanye nyine na bya biganiro tujya dukora by'ubuzima kuri za ngingo zitandukanye cyane zivuga ku bintu by'abadamu, kandi uyu munsi ntabwo turi bubisubizeho, ubwo tuzabisubiza nyine twahinduye insanganyamatsiko kuko uyu munsi turi kureba ku bwiyongere bw'abatuye isi. Ubwo ibyo bibazo bindi muri kwandika turabibika tuzabibasubiza ubutaha. Hanyuma abantu muri guhamagara namwe kubakira muri iki kiganiro murabizi ko ubu buryo tutajya tubukoresha. Hanyuma Dr. twavuze tuti ubwiyongere bw'abaturage cyangwa se abatuye isi ni ikibazo cyangwa ni igisubizo? Tumaze kuganira wenda tugendeye kuri izi ngingo tumaze kugenda tuvugaho tukareba mu byiciro byose n'uburyo wagiye ubidufashamo, ese koko ni ikibazo cyangwa ni igisubizo? Ngira ngo aho isi igeze ntabwo twavuga ko ubwiyongere bw'abaturage ku isi ari ikibazo, ahubwo ni igisubizo. Muti kubera iki? Kubera ko aho isi igeze hagiye haboneka navuga ko ubuhanga bunyuranye mu nzego zitandukanye, aho ikibazo kivugutirwa umuti hakiri kare, ariko nubikanarenga nuhaza ikintu cyo guteganyiza ejo hazaza. Ubu ngubu ngira ngo uko bigeze aho bigeze ubu ngubu, uretse no ku rwego rwenda rw'isi n'uko rw'igihugu usanga hari icyo twakwita nka vision yo kugeza mu myaka runaka myinshi, nko mu Rwanda dufite vision 2050, byumvikare ko mu mwaka 2050 igihugu gifite ahantu kizaba kiri gishaka kuzagera, kandi akagenda hakirwaho ingamba kugira ngo kuko ibyo bizagerweho. Ibiro byo guteganya rero by'igihe kirekire bituma abaturage bataza koko nk'impanuka, ahubwo akaba igihugu cyabanje kubategurira ibyo bazakenera ibikorwa remezo n'ibindi byose, none bakaza ari igisubizo aho kugira ngo bazabe ikibazo. Ikindi nacyo navuga ni uko abantu bagenda banagezwaho ubuhanga bunyuranye, bakanigishwa, abantu benshi bakajya mu ishuri, abana bakiga, ugasanga abaturage benshi b'igihugu kuko bageze mu ishuri, n'abantu ku giti cyabo mu miryango yabo bagenda bagira ikintu cyo guteganya.
ntago abantu bakibaho umunsi wa none gusa umuntu avuge ngo amavuta y'umugabo namuraye ku mubiri uwo mugani ubu ngubu ntabwo gifite agaciro kuko ahubwo ubu ngubu turavuga ati ahubwo umuntu nakore ibimutunga asagure n'amasoko ndetse nazigama muziko nuwo ari kuzigama ejo heza ibintu byinshi kugira ngo abantu bazigama ikibazo gikurikira niba ubwiyongere bw'abatuye isi atari ikibazo kuki hashyirwaho ingamba zo kuboneza urubyaro haba mu buryo bwa kamere cyangwa buriya buryo nabwita bwa kizungu buriya bwo gukoresha imiti n'ibiki byose hakazaho n'uburyo bwa kamere kandi abatuye igihugu bikaba ngombwa ko habaho ubukangurambaga kugira ngo babimenye niba atari ikibazo byaba byaraje gukora iki nibyo koko buriya muri zimwe mu ngamba zo kugira ngo abatuye isi cyangwa abatuye igihugu bashobore kwiyongeraho ku buryo bwateganyijwe abona gahunda buryo bakunda kwitonda gahunda zo gutuma abantu biyongera ku buryo no babigize mu ruhare mu kubigira mu ruhare umuryango nawo ukaba wateganya ati nzabyara abana runaka ndetse nzano babyarira igihe runaka ibyo rero haza ya gahunda bajya bakunda kuvana yo kuboneza urubyaro ariko ngiye nyita ko ari gahunda yo kubyara no kurera cyane cyane ko buriya kuboneza urubyaro ubu ngubu bisigaye bifite navuga ko ari ingingi ebyiri z'ingenzi kera wenda abantu bashyiraga imbaraga ku ngingi imwe yo kubwira abantu ati mubyare bake mushoboye kurera n'igihugu gishoboye kurera ariko ubu ngubu ingingi yo kuboneza urubyaro ya kabiri yajemo nuvuga ati uko turi gufasha abantu babyara kugira ngo babyare aho bashoboye kurera babiteganyije ariko dufashe n'abatabyara nabo kuba n'abadafite ubushobozi bwo kubyara uko ari umuntu ashobora kuba yifuza kuba yabyara ariko ntagire ubwo bushobozi uro muri gahunda y'imyororokere leta nazo zigenda zishyiraho na gahunda yo gufasha abananiwe kubyara kuba nabo babona ubushobozi bwo kubyara numva hariho serivisi bavuga ngo serivisi zivura ubugumba zikaba ziri mu bitaro runaka hakabona serivisi zitandukanye zo gufasha abantu wenda gusuzuma neza wenda abantu batabyara kugira ngo barebe ikibazo kibitera no bakashyirwaho na gahunda wenda zikomeye n'izikoranabuhanga zituma wenda by'ibibazo bigenda bivurwa bigakira byumvikana ko rero ku iki gihe icyo abantu bagenderaho muri gahunda yo kubyara no kororoka n'ubugira ngo abantu uko babyare aho bateganyije n'igihugu wenda cyateganyije muri rya genamugambi igihe kirekire ariko none badafite ubwo bushobozi n'umuntu wifuza umwana akaramubuze naye aba yafashwa igihe bishotse nayo yamubona Dr. ntekereza ko uko tugenda tuganira niko n'umuntu agenda abona navuga ngo ibintu bitandukanye bidufasha kumva neza ndagira nti ese niba tuba mu bihugu bikiri mu nzira y'iterambere sibyo tukaba tuvuga ko ubwiyongere bw'abaturage ntacyo butwaye ari igisubizo igihugu cyazagera ku iterambere gute niba bije cyangwa se ingengo y'imari izagibaho ari yo guteganyiriza ba bantu bazavuka niba tugeze mu bavuka basaga 300,000 ku mwaka mu myaka 5 iri imbere bizaba byabaye wenda 600,000 tugahera muri icyo kintu cyo kumva ko ba bantu ntacyo batwaye ese koko nta kibazo cyaba kirimo tukazarinda tugera ku musozo w'isi niko nabivuga tukiri mu nzira y'iterambere tutaragera ku iterambere Nibyo koko buriya umubare w'abaturage burya ntabwo ari ikibazo ahubwo ni igisubizo nk'uko nabivuze ahubwo iki kiri ikibazo mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere ni iki ni ukutagira ubwo bushobozi bwo kuba hashyirwaho navuga ibikoresho cyangwa ibyo ba bantu bazakenera ku buryo bw'igihe kirambye mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere usanga bateganyiriza abaturage wenda bakavuga ati habonetse ikibazo runaka bakagikemura uwo munsi habonetse ikindi bayekemura uyu munsi hateye amapfa ibiribwa birabonetse haguye imvura nyinshi habonetse imyuzure babonetse ubufasha runaka mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere ubusanga ingamba zihari zikirizo z'igihe kigufi zo gukemura ibibazo bihari ako kanya ariko kugira ngo iki kibazo cy'ubwongere bw'abaturage kigomeze kibe igisubizo nuko abantu bateganya igihe kirekire abantu bakaya bagira nko mu mwaka wa 2020 na kangahe barateganyije barabiteganyije mu myaka ya mbere cyane nk'imyaka 10 iri imbere noneho imyaka 10 ishize noneho bigatuma koko abantu bateganya ibyo bazakoresha mu myaka izaza noneho bigatuma
babantu uko bari kugenda biyongera ibyo bazakina biba bihari ni nayo mpamvu ko mu bihugu bitandukanye agomba gushyirwaho ingamba zitandukanye kugira ngo izo ngamba ko zifashe ibihugu gukemura ibibazo by'abaturage byaba iby'uyu munsi byaba n'ibyejo hazaza kuko bakemuye iby'uyu munsi gusa ibyejo hazaza ntibabirebe kuko bwa bwongeye bw'abaturage bubi ikibazo ariko iyo bakemuye ibibazo by'uyu munsi bagakemura n'ibizaza nuvuga ngo bitara bakabiteganyiriza bwa bwongeye bw'abaturage ahubwo buhinduka igihunduka igisubizo Dr. hari handi kubona urabona nk'ubu ngubu reka ntanga urugero rwo mu Rwanda mu Rwanda dushishikajwe n'abana bavuka mu buryo butateguwe sibyo iyo tugeze hariya baratubwira bati n'amikoro twabuze ya mikoro yarabuze ahura n'umuntu amukubisa 5000 cyangwa 2000 aramushukashutse amutenda kuberako nta mibereho n'ubundi afite niba tufite icyo kibazo cy'abana bavuka batateguwe bakavuka muri zo ngimbi n'abangavu tugahura n'icyo kibazo cy'ubwiyongere bw'abaturage batateganyirijwe Nje bwo kubwanje kurundi ruhande mbibona nk'ikibazo impamvu mbona ari ikibazo igihugu cyangwa leta bizahera muri cyakintu cyo kuvuga ngo tugiye gufasha abantu urabizi bari abana babyara ingimbi n'abangavu leta ifite uburyo ibitaho n'imiryango yegamiye kuri leta cyangwa sitegamiye kuri leta ugasanga baheze muri cyakintu nje rero nkumva bwa bwiyongere bw'abaturage rimwe na rimwe bwa ikibazo ahubwo nkavuga nti nta buryo bwabaho bwo gukangurira abo bantu wenda kutongera abaturage cyane sibyo kutongera abaturage cyane hanyuma igihugu kikabanza kikagiraho kigera hanyuma ejo bambara kugera hahandi hakabaza kwa guteganya kugiye kirambye kuko ari kubikomozaho hanyuma aba bantu bakazabona kwiyongera bongera ngo ibyo ngibyo ni ibintu abantu bagomba wenda no kuganiraho ku buryo bwimbitse ariko bagahindura n'imyumvire buriya ndemeza ndashidikanya rwose ko umuturage ugeze ku isi abari igisubizo aho kugira ngo abikibazo ahubwo abikibazo bitewe nuko bamwakiriye uko bamwakiriye bamwakira nyine batamuhaye ibyo akeneye none akabyo wenda akaba yabishaka ku buryo budasobanutse nanga ndashaka kuvuga ko cyane cyane abantu ubungubu nko mu Rwanda dufite ikibazo koko cy'abantu bavuka ku bandi bana ugasanga ziranda z'imbura gihe ziri kugenda ziba nyinshi abantu bakabyara bakiri bato ugasanga umwana wari kurerwa na wabyaye undi ukumva yewe ntiyashobora kurera umwana nawe kandi yakeneye kurerwa ariho rero abantu bagomba kureba gufata navuga ngo ingamba z'igihe kirekire ingamba z'igihe kirekire zigomba kujyana na politike zinoze kandi zisobanutse z'abaturage ndetse n'imiturire yabo ndetse n'imibereho yabo izi politike zikareba uko bafasha abana wenda babyaye ndazimbora gihe ariko n'abandi babakomokaho ndetse n'imiryango yabo ibi ntibakemuye ikibazo ku ruhande rumwe gusa izi politike rero zishyirwe mu bikorwa niho zigenda wenda zitumaho ko n'abantu bakora ryage na migambi z'igihe kirekire bagakemura ibibazo wenda byari kuzaba ejo hazaza iki navuga nuko buriya ikibazo iyo cyabonetse buriya nicyo kibyara n'igisubizo nk'ubu buriya ni ngombwa ko iyo abantu bafite ibibazo by'imibereho bagomba gushaka ukuntu bahanga imirimo ibabyarira umusaruro ibabyarira ibatunga kugira ngo noneho kwa guhanga imirimo mu byiciro bitandukanye abakuru b'abana se batoya imbaraga bafite no bakazikoresha noneho bigatuma bashaka ibibatunga kugira ngo koko bikemure ibibazo ku bwabo bitabaye ko n'igihugu wenda kiza kubishyiramo imbaraga cyane noneho ariko akenshi noneho kuko wari wabikomojeho hagomba kuba politike ziha umuturage nawe uruhare rwo kugira rwo nawe kugira uruhare mu iterambere rye nyuvuga gufata ibyemezo kwiteza imbere ku giti cye kuko igihugu ya kugira ngo gitere imbere nuko abaturage bo ubwabo biteza imbere no bakwiteza imbere n'igihugu kikaba giteye imbere ariko noneho ibi bikaba byagerwaho ari uko habayeho politike zo guha ingamba zo guha abaturage ubumenyi n'ubushobozi butandukanye kugira ngo bagire koko za mbaraga z'umubiri ndetse n'iz'ibitekerezo ko bakora ibintu runaka bishobora kubyara ubukire haba aho batuye ndetse bakaba babitanga no mu baturanyi babo bikaba byazana amadovize amafaranga y'amahanga agatuma ubukungu bwiyongera noneho hakaba noneho n'ikintu abantu bakunda kuvana ubufatanye ku rwego rw'isi ku rwego rw'ibihugu kugira ngo nta gihugu gishobora gutera imbere ari kimwe ahubwo ibihugu burya byegeranye birafatikanya
ugasanga ko abantu bari mu miryango wenda y'ibihugu runaka bagakorera hamwe noneho kugira ngo noneho bya bindi bari gukora abaturage bagende bazamukira hamwe bose noneho usange uko ibintu byagenze neza ari nayo mpamvu ku rwego rw'isi hashyizweho umunsi wo kuganira ku izo ngamba zose bakavuga ati hari umunsi umunsi w'abatuye isi uba ku itariki ya 11 Nyakanga buri mwaka hakaba umunsi w'abatuye isi kugira ngo abantu babe bariho batari gutegura ubwoba n'uwo bwiyongere bw'abaturage ngo ejo tuzarya icya tuzabahe ahubwo bari kuganira ingamba bashyiraho kugira ngo mu bihugu bitandukanye habe ubufatikanye ku rwego rw'ibihugu ku rwego rw'abaturage b'ingeri zose kugira noneho barebe ukuntu abantu baba ku isi bayiho neza isi kabatuma yego mu munota umwe tugana ku musozo w'ikiganiro dokteri mudufashe hari ababonaga ko ubwiyongere bw'abaturage cyangwa se abatuye isi ari ikibazo tubabwira iki tugana ku musozo w'ikiganiro Enaje umara badukurikiye impungenge tibagomeza bagira impungenge rwose ko ubwenge bw'abaturage ari ikibazo ahubwo tubufate nk'igisubizo ndetse n'umuryango wenda babona bati dufite ibibazo kuko turi benshi mu muryango ndibibatera impungenge ahubwo bibe umwanya wo kugira ngo batekereze babantu be mu muryango ahubwo buri wese yakora iki kugira ngo yiteze imbere namara kwiteza imbere mu muryango wose ubuteye imbere none niba gutyo mu miryango myinshi itandukanye none igihugu cyacu kizatera imbere ku buryo bwihuse Dr. Reka ngushimire bakunze wa Pacis TV reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu urakoze cyane yego murakoze kandi dushimiye n'abadukurikiye yego impamvu y'iki kiganiro twareberaga hamwe ubwiyongere bw'abatuye isi bamwe tubibona nk'ibibazo abandi tubibona nk'igisubizo ariko Dr. aradufashije ndetse anatumaze impungenge twabonaga ko mu Rwanda ubwiyongere buri kuri 2.6% aho twabonaga ko umwaka ushira abasaga 300,000 bavutse kandi tukabona ko miliyoni zisaga 13 aribo batuye igihugu cyacu cy'u Rwanda tukabibona rimwe na rimwe nk'ikibazo bitewe n'imibereho tubona mu gihugu cyacu hanyuma reka mbabwire ko ku isi yose abasaga miliyari 8 aribo batuye isi nk'uko raporo yabigaragaje y'umwaka 2022 Munyemerere mbashimire mwe twabanye muri iki kiganiro isaha y'ubuzima bw'imyororokere mbashimire cyane hanyuma ibibazo n'ibitekerezo mwanditse mu buryo bwa WhatsApp ndetse n'ubutumwa bugufi tuzabisubiza cyane ko mutibanze kuri iyi nsanganyamatsiko twari twateguye uyu munsi naho mu biganiro by'ubutaha tuzaza tubasubiza nshimire cyane Dr. Anicette Nzabonimba twabanye muri iki kiganiro Anita yakoze kuri kamera Axel kuhanga bw'ibyuma yakoze cyane turamushimiye komeze kunogerwa na gahunda za Pacis Steve Kiganiro naho buta Au fur la mesure que le temps passe